Ni kuri uyu wa mbere agana isamaya z'igitondo nibwo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Muhima azwi nka Nyabugogo bamwe mu basanzwe bakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare bazwi nk'abanyonzi batungwe no kubona polisi za gufata amagare yabo babwirwa ko batambaye ibibaranga nk'uko bamwe mu bo twasanze bafatiwe aya magare babidutangarizaga. Je bamfashe nari ngiye kwenda ibyangombwa nyiri imperezida yatajya kwihesha ari we bwite. Avati ngo nagiye kwenda amajeri kandi ibyo bintu tubatwarishye bimaze igihe kirekire. Atagenda z'ubunyemba mu gitondo yabaga hari. Uramamaga akagubwa ngo niyo masaza kandi ubundi cooperative ikora kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Yewe ukora ibintu bimeze cooperative ntagere kudukorera uko kayiranga bishaka. Niba kayiranga bubwatire kubura igihumbi cyajire najya kuri cooperative ngasaga n'umuyobozi naho hari yihishe. Ibyo ni ikindi kibazo. Twabyakire nk'ibintu bidutunguye kuko iyo bajya kudufata amajeri aba perezida bacu bakabaye baraduhaye amajeri cyangwa bakabahamagawe bagatanga ubusobanuro bw'impamvu bataduhaye amajeri. Urabona hari kenkaro zicuruza amajire niba ya koperative atari kuboneka nka gucya bari kwihisha. Atubwiye twe tugende tugure aho ba perezida n'ese umugwa tata sinirwe kuri biro hariyo bampaye simfite amafaranga nago ayimusobanura utayambe kandi yabikubwiye ahubwo twebwe tugiye kumusaba tugende tugurizo muri kenkayori abarizo twambara kuko aba perezida bazitwimye. Aha bakomeza bagaragaza ko bakagombye kuba bakoroherezwa nabo bakabona aya majiri ndetse bakareka no kuyagurishwa mu gihe baba bagiye kuyasabana. Bakavuga ko bakagombye no gufashwa bakabona aho guparika hazwi nka parike ngo kuko ibi nibidakorwa n'ubundi bazabaho mu buzima bwo kwanduranya. Bamwe baziba bande usanga umuntu arafata agafone bakamwambura usanga bisamba bateye nta pariki ngihari umuntu yahagararamo nta muntu ufite agaciro w'umunyegare badushyiriye icyapa duhagararamo. Wafata amagare nka 300 yose agaparika disantere urumva byakunda n'ese nzenze aparika disantere hari ni gare rinciye kandi ko mu karere ko nta cyapa gihari nge n'ingenzi. Kwego rano dufite yo guparika kayiranga na barabizi ayo mashere naboneke atwerekane na parikingi ahasigaye nimba ari n'umusoro wa parikingi ujyeho tumenye ngo ni ryasha na ry'umusoro wa parikingi ariko tumenye ngo dufite adresse natwe ibyo ni bidakorwa mu narizinga rwa bizaba ubwo ingaruka nyine nawe urabyumva no kwiba yahandi umuturage azavuga ati kanaka abaye imbwa kandi wari ufite ubushobozi ubusezanye ku yewe uzanyereka nk'itaci uri kuyivugiraho ngiye nawe urayo ntabwo byakunda nahita nyigutwara. Ejo nkadya na ndabeye cyase sibyo byo mvuga none se tuzahura wowe wariye nge sinariye reba nkubi inzara inzara buriya yaritanye kudukubitira hano hasi ubuyobozi buravuga ko jire muzibonera ubuntu niko bimeze. Ubu se waba warabonye kugura ikarita ukujya gufata jire y'ubuntu bikakonanira? Mfite ikarita sinayikoretse sinyifite mbese jire hariyo mfite nyine ijire nayo bari kugwangura yigura kandi mu byangombwa dutanga batwemera yuko nyimba aba umunyamuryango wuzuye baraguha ibikoresho byose ikarita barayiguha ijire bayiguha ariko ubu ngubu ijire ni ukuyigura uragura ijire waguze ibyangombwa bijya muri koperative hari ugenda bakamuca 15 hari uwo bica 6 hari uwo bagize 2 twebwe batwereke parikingi y'amagare uzarenga muri ya parikingi akaza hano Nyabugogo akajya muri iyo zebura crossing azahanishwe amategeko kuko abiteganya. Nubundi nibantwarira igare nka buri cyo nkora subunda kora iki ndiba icyaje usanga tubaye ingegera kuri ibi bibazo by'aba banyonzi bagaragaza. Umwe mu bayobozi wa Rura hafatirwaga aya magare ho muri Nyabugogo yadusubije mu magambo yagira ati yemetwa dukundane Jovite nka magare ya cooperative OTVK ikorera mu murenge wa Kanyinya. Ni iki cyaka cy'abagituma bavuga yuko amajiri batayahabwa munabitakana mu baterana ni uburyo bwo kwidefanda ku kibazo baba bafatiwe kuko nawe nta kindi yasubiza azi ko koperative zifunguye imiryango bamufata nta jiri afite urumva ko nta kindi yakongeraho nawe ubwo ni uburyo bwo kwidefanda kugira ngo afi mu kibazo. Wavuze ngo harimo nabo badafite amakarita ariko harimo abagaragaye bafite amakarita n'ubundi badafite amajiri ni ukubera iki bafite amakarita kandi nta majiri? Ni ikibazo kuba bafite ayo makarita bakabwirwa iminsi itandukanye kujya gufata amajiri ku makoperative yabo ntibajye kuyafata ubwo nabo bafite uruhare n'impamvu yo kutajya kuyafatanya sinamenye impamvu bibaye bikorwa nyine ubwo umuntu afite ubundi buryo yabyisobanuramo bibaye ngombwa ko ariko n'ejo ubundi mu nama yabaye twarabisobanuye ko nafandika iranga hari ko amajire bagomba kujya kuri biro bakayafata kuwa mbere hazaba umwuka wabo bose bakagomba kuza mu muhanda bambaye. Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge utaza n'uwo mu
kagari ka Mugoga umudugudu wa Bungo. Yitwa Kabaya Damascene afite imyaka 62. Mbere yuko ashingurwa hagombaga kuba kuko urumva umuntu upfuye mu buryo butunguranye kandi budasobanutse. Abanza gusuzumwa na libe bigomba kubanza kuhagera. Yamara kuhagera akaba ariyo yemeza ko ashingurwa cyangwa adahita ashingurwa. Iyo umuntu yapfuye muri ubwo buryo abanza kujyanwa kwa muganga bakamukorera autopsi, abaganga bakemeza icyamwishe. Icyo ndicyo ni uko yari amaze imyaka 5 atandukanye n'umugore. Burimo n'ijisho rya mugenzi we muri gahunda yo kuvanga ijisho ngo burimo n'ijisho rya mugenzi we kugira ngo bacungirane umutekano. Uko umutekano ari wo ngenzi mu bintu byose kandi umutekano ni umutuzo mu bantu babanye neza bafite imico n'imyifatire myiza bahora baharanira icyabateza imbere icyateza igihugu imbere. Ngira ngo ntabwo ari uyu munsi byabaye ejo ku cyumweru mu masaha y'isaa 9 umuturage yagiye ku mugezi asanga uhinga byagaragara ko rwaro rukivuka ariko usanga nyine rwamaze kwitaba Imana. Rwaje rwekerwa kwa muganga kugira ngo bafate ibipimo bya otobusi ndetse anafata ADN kugira ngo mu gihe hose tugishakishe aho yagiye kuhi abe yafatwa ubu n'ibyo bipimo byose bizifashishwa. Nyakubahwa Gitifu, ejo bundi hari umwana watoraguwe yatawe uruhinja, Imana ikinga akaboko umwana baho, ejo bundi bundi nabwo hari umubyeyi watawe umwana. Iki kibazo muragikemura gute kuba n'abana bari kubata cyane? Ikibazo ni iki? Ikibazo gihari nta kindi ni ubukangurambaga, cyane cyane ko usanga hano hari urujya n'uruza rw'abantu batandukanye, abakobwa batwara inda zitateganijwe. Rero birasaba ubukangurambaga cyane cyane ko n'umuntu yemeje kubyara yagombye no kurera aho yagafata umwanzuro wo kwihekura yaba nta n'ubushobozi afite agana inzego ziyoza kunganirwa kimwe n'abandi bose bari mu byiciro by'abatishoboye ariko umwanzuro wo kwihekura ntabwo ariho. Mukamana ni umubyeyi utuye mu mudugudu wa Buhoro mu kagari ka Buhoro. Aha ni mu murenge wa Ruhango. Uyu mubyeyi avuga ko ngo nyuma yo guterwa inda maze akabyara abana babiri b'impanga, ngo yagiye ateshwa umutwe na nyirabukwe ndetse n'umugabo babyaranye, agamije kumunaniza kugira ngo ngabahe abana babyaranye. Ubwo BTN TV yahungukaga mu gace aho nyirabukwe Mukamana atuye, twasanze imvururu bavuga ko ngo zishingiye ku bipande by'ikingiza. Uyu mubyeyi avuga ko ngo bamunanizaga ngo kugira ngo atabana be maze agende. Uyu mubyeyi avuga ko ngo kuva yabyara abana b'impanga ngo yatereranywe n'uwo babyaranye ndetse ariko ngo nyirabuka akaba ari ugenda ubigiramo uruhare. Uyu mubyeyi yatwaye abana ajya kubakingiza ubushize ntabwo nari mbaye nagiye mu kazi mvuye mu kazi nimugoroba nza gutwara abana kuko bari bari hano nta mukozi nari mfite. Nkigeramo hano umusaza arambwira ngo fata abana bawe mutahe, fata abana ndazamuka ipande ntabwo nabijyanye. Noneho koko nagomba kujya gukingiza urw'amezi 9 uyu munsi mu kagari, ndamubwira nti nohereza umwana nigenda ubwira umukecuru aguhe ibipande ndajya gukingiza. Umwana ageze aha umukecuru arambwira ngo ntabyo afite ngo twarabijyane. Nge ndiyizi ngeze aha ngaha umukobwa warambwira ngo nawe ari ngo agiye bunyogombe nkubita amaguru ngiye bunyogombe ngeze i bunyogombe nsanga nawe ahageze ndagaruka usanga hano munsi y'urugo ari guhinga. Ndamubwira nti ma ibipande nabyo wampaye sinashakishije mu bintu byose byo mu rugo ntibipashyira hariya. Nama ibipande byanjye njye gukingiza abana banjye bafite gahunda we n'umuhungu we wo kunesha umutwe ngo abana banjye nzababasigire ariko ntabwo nzababasigire. Namubwiye nakugira ngo nzabamusigire umwe nzamuye ku undi mutore ngende ninage muri Nyabarongo. Uyu mukecuru utunga urutoki n'umukazana we nawe yabwiye BTN TV ko ntacyo atakoze kugira ngo afashe umukazana we dore ko ngo amuhana litiro y'amata ku munsi ifasha kurera aba bana b'impanga. Nino wano wani bipande ni ubibuze wanu kabugize isoni zo kufita ubwagwa kujya kubakingiza bambe no ngiye mbashira abaganga babakingire ndabwira ko igipande nkibuze na nyina ntawo hari kuko nabivuze ubushize abana babakingira ukirwa gucyenda wende ibipande uzabibona nyuma ngo muhamata asaba abaturage ntabizi ibintu adakoze ari byo kuko ndabamusigiye dusiganye ku gipande mbwe nta gipande mfite giye bena nakiguhaye n'abati nawe ntacyo mfite numva abana baravuze ngo arabafashe
ngo afata ibyenda ngabafata mu kirere ngarabare ko bikubita hasi. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace baganiraga na BTN TV bavuga yuko ngo uyu mubyeyi mu bigaragara atereranwa na nyirabukwe ndetse n'uyu musore wamuteye inda. Aha abaturage bavuga ko ngo uyu mubyeyi ndetse n'abana b'impanga ngo mu bigaragara babayeho mu buzima butanejeje. Umwana n'uw'igihugu. Yego. Ubwo rero bari yabana no kugira ngo mubakurikirane mubone ikintu bamwabitaho kugira ngo bari yabana bazaku. Bari yabana byamurenze kubera ibibazo by'abana. Kurera abana ntabwo byoroshye. Bimurenze niko kuza agize gutuma umutwe yuko batakingishe no kubaho nabi abona yuko yaza kandi hano nta urabona nta murengeze. Arakodesha wenda nta no munsi rwo ntahinga hariya ngo ahinga hariya ngo ajye munsi rwo yirukanyira munsi rwo busoro mutuboga n'impanga buri munsi ko ntangaritira amata uyu mwana wanwa amata ko bakuriye bayinywe afite abandi bana bakuru ibyagara bangana n'aba afite abana bangana gushabati kuba bize bayinywe rone bye bye haya abana rero nge uko mbibona kwa ko turaturanye nyirakuru nta katagira ura mama yabanjije kubasiga meza 3 arangiye ikiruhuko akajya agenda kurara ijoro ku kazi nyimura mu kazi we akaza kararana babana bugeze abana baba nabi kubera kutonka amashereka ya nijoro bamubwira atandikisha usabe kuzajya ukora amanywa hanyuma uzurarana abana ijoro arabikora. None ubwo rero icyo tubona cyo nuko Suzana aramufasha amuha amata y'umwana imitsima aramuha ifu y'ubugari aramuha ibijumba imyumba icyata cy'imyumba Ubuse uyu mukecuru yanga ko abana bakinga n'ikimenye imenye arimo aravuga ati nabampa abana nje kubakingiza igipande sinamubwiye ni nabaza nje kubakingiza basaba mushinga yuko uyu mukecuru ari watwaye igipande yemeye kujya kubakingiza. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuzi bwa karere ka Ruhango. Tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ndetse nabwo twabandikiye ubutumwa bugufi nabwo ntibarabusubiza mu gihe batwitabira kwagaruka kuri iyi nkuru. Ni kenshi humvikana inkuru nk'izi zishingiye ku makimbirane mu karere ka Ruhango akenshi zitakurikiranirwa hafi zikemurwe zikaviramo benshi kwatakariza ubuzima. Iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samsoni ahanini mu kagari ka Buhoro ndi mu murenge wa Ruhango ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.